Muhirepi. Vugi. Ngai no. Okay, ndashaka kugira ngo tugendane muri ubu buryo suka. Urumva? Hari M23 iri hariya. Hari CNDP yabanje. Hari na AFC. Tugiye kubitandukanya uko byose ni bitatu. Ndahera 2023 ngeze 2029. Mu kwezi kwa gatatu tariki 2023. Kuva Nkunda akoze icyama, kuva Nkunda ajyanywe i Rwanda. Mwibuke hari akantu abantu batajya bavuga hano, mushaka ndabipininga hano. Icyatumye Nkunda ava hariya, u Rwanda rwarabuze ruti kuri Twitter yabo, reka nyisharinge hano kugira ngo hatagire unyikoma. Mumbabarire mbivuge uko bimeze. Reka nyifate. Iyi ni Twitter ya Presidansi y'u Rwanda. Bayikoze 2012 mu kwa gatandatu tariki 19. Kongerensha. Okay. Okay. Bon, sinzi ni biri sensitive ariko CNDP yabayeho ari icyama kiri kimeze neza, ibaho ari icyama gifite umurongo. Nicyo cyama cyamenyekanye mu kinyejana cya 20 ku isi, kuruta na ba Savimbi, kuruta n'abandi n'abandi bagiye bakora za mouvement rebelle cyangwa za rebellion. Niwe muntu wazanye impinduka, agaragaza neza ibibazo by'abatutsi n'abandi bakongomani barengana bimenyekana mu gihe gitoya kirenze cy'abandi. Bigeze we yego uranyumva bro? Ese bro yanze pe kujya pe yanze kujya gukora kuri sensitive tu uko nyabyeze nawe tubivuze nawe. Okay, urakanda kuri hando yanjye, urakanda ku izina ryanjye, noneho urebe iyo Twitter ukuntu imeze. Yeah, bo okay. Ariko ni ya Presidansi y'u Rwanda, niyo yanditse icyo gihe. Hanyuma CNDP imaze kugera muri icyo gihe yari icyama kimeze neza. U Rwanda nirwo rwamufashe rufata Nkunda rumujyana mu Rwanda nk'uko rwabyanditse muri iyi Twitter. Ariko ni igihe isi yari imaze gusakuza, bamaze Kabila amaze kuvuga ko u Rwanda ari rwo rufasha CNDP. Barabwira ati okay, noneho niba ari u Rwanda, niba ari Nkunda kibazo, nimureke ikibazo tugikemure muri ubu buryo. Nimureke dufatanye tuvaneho Nkunda, noneho turebe niba ikibazo cy'abatutsi bari kwicwa muri Kongo kizakemuka. Kubyumva, ikibazo kiguma kuba ari cyakindi. Bigeze 2012, M23 irigumura, imaze kwigumura iragenda, nta gishyashya yari ijyanye mu ishyamba, kuko nta creativity n'imwe, nta revendication n'imwe M23 yahimbye ntayo. Revendication zose yavuze n'uyu munsi kigenderaho nizo CNDP yasinye mu 2009 ku itariki 23. Rero z'ukwa gatatu, rero niyo mpamvu yaniswe M23, ntabwo kiri ari icyama cya politike gifite iyindi parti politike. Never. Ntabyo. Na n'ubu baracyagendera kuri strictire ya ya CNDP. Ni nayo mpamvu mutigeze mwumva bafonda ikintu gishyashya. Bisobanuye ko Nkunda aracyahari, kandi ahari ibyo yaremye, ibyo yakoze mwo umusingi, nibyo bariya bagabo bakigenderaho. Ni nayo mpamvu mugomba kwibaza impamvu hatakozwe iyindi parti politike cyangwa se ikindi cyama ngo bakite ukundi. Uyu munsi tukaba nta ngabo dufite zahinduriwe izina. Reka mbabwire, bwa mbere twari dufite CNDP, yatangiye ari Synergie Nationale, la Paix et la Concorde,
SNPS. Ihinduka CNDP, Congrès National pour la Défense du Peuple. Sibyo? Yego, yego. Yego. Congrès National pour la Défense du Peuple niyo yahindu yaje kuvamo ARC yari ifite ingabo zitwa ARC Armée Révolutionnaire Congolaise Congolais niba ari Congolaise ntabwo nzi igifaransa cyinshi Ariko muhiragira ngo aho ngaho urabitandukanya icyo cyari igisirikare iyindi ni parti politique urakoze ahubwo uri kubyumva neza ni nako mvuze ibyo mvuze kuvuga ngo CNDP yari ifite igisirikare cyitwa ARC noneho iyo ARC n'uyu munsi ni ikirwana irevandika bya bindi bya e bya CNDP bya 2009 yasinye nta kindi cyama dufite kindi dutekereza ko hari igihari ntacyo muzakimbwira niyo mpamvu bigaragara ko ntabwo nkunda bamureje se nusoma muri iyi Twitter ya president y'u Rwanda baranditse ngo Rwanda took on responsibility of taking General Laurent Nkunda out of the way in order to get peace in Eastern DRC. But this hasn't worked. Urukubyumva? Ni Twitter president bayanditse saa 11 za mu gitondo n'iminota 48 mu kwa gatandatu tariki 19 2012. Urukubyumva? Bavugaga iki? Bavugaga yuko u Rwanda rwafashe rurankunda rwafashe inshingano yo gufata rurankunda ngo rumukure mu nzira mu rwego rwo kugira ngo amahoro aboneke mu karere k'iburasirazuba bwa Congo ariko ibyo ntago byakoze neza ntago byari muri make ntago byakunze kuvuga ngo ikibazo n'ubundi bari bafite ikibazo n'ubundi cyari gihari nticyakemutse nicyo barashatse kuvuga none kuyu mugabo bamugize ikibazo ikibazo ntigikemuke kuki abantu bakomeza gupfa niho hahagurutse M23 M23 claiming ni nkaho uyu munsi nayo yakavuze ati Nkunda wacu ni mu mugarura mwamufashe muvuga yuko ari ikibazo mumufata muvuga yuko ari uguteza imivurungano ahari wenda ni mumufata ibibazo bizagaruka bizashira byamara gushira ahasigaye ikibazo gikemuke ariko still urwana narwo ubwarwo rubaye umuhamya wo kugaragaza yuko ikibazo kitakemutse kandi Nkunda atakiri muri Kongo hari ibintu bibiri byo gukemura iki kibazo niba uwo bavanyeyo ikibazo kitarakemutse biragaragara ko atari we wari ikibazo agomba gusubirayo byanze bikunze tubyemere cyangwa tubyange agomba gusubirayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi tutazi abagomba gusubirayo kuko byagaragaye ko burya Nkunda siwe kibazo niba u Rwanda ruvuze yuko rwamuvanye hariya rukamufata kugira ngo ikibazo gikemuke ariko ikibazo kikaba kigihari biragaragara ko Nkunda atari we wari ikibazo ahubwo ikibazo kiri kugaragara ko ari leta ya Kongo ubwo rero umuntu wari watangiye revolution bakamuvana hariya bwa bagomba gusubirayo inzira zasubiramo ntimuzimbaze zasubiramo sinzizi ubwo abazi politike n'amadiplomasi bazi ukuntu bazabikora ibyo ntago ndi bubijyemo ntibindeba icya kabiri hari ukuntu M23 izagira imbaraga urumva ikagira imbaraga igakupita igapetua yamara kugira izo mbaraga y'ubwayo ikagira igihe inegosia n'abafite Nkunda akaza mu gihugu kizaba gifite federalisme nk'uko babivuze ubwo ni uburyo bubiri rero muri ubwo buryo bwose nta cyama gishyashya dufite turacyafite fondateri wacyo Nkunda ni CNDP dufite tukagira ARC ntago M23 ari icyama icyama cyacu ni CNDP abasirikare bacu ni ARC noneho M23 ni yibutsa iby'izo ngabo za ARC zarwaniraga iby'icyama cyacu cya CNDP cyaharaniye ntibigerweho nibyo ngibyo ngirango ni icyo nabivugaho ni ngaruka rero kuri M23 na AFC ariko muhire utaraje aho ngaho wenda hari ni byiza kuba ushoje kuri CNDP na M23 none wavuga iki ku bantu bavuga ko bashyigikiraga CNDP ariko uyu munsi ntibumve M23 ese hari mu byukuri bari muri CNDP bayirimo none se ntubyumva ko ari ubujiji ntubujiji
kuko ntabwo wabo warashyigikiye CNDP ngo nibwo gushyigikira M23. Niyo mpamvu umuvandimwe Gakwerere iyo yigize umuanaliste ngo wa geopolitike bijya bintangaza. Mu by'ukuri ntabwo bajya baza gukora analyse wasinze ntabwo bivamo. Niyo mpamvu kenshi Gakwerere umbabarire bivuze ko nagiye nkuryamaho kenshi ugiye gukora analyse wasinze ukabihuza ugahuzagurika. Rero kubw'iyo mpamvu ntabwo uzavuga ngo ushyigikiye ngo CNDP ngo noneho wangiye mu Ventura. Ni nko kuvuga ngo uyu mwana wanjye ngo ndamubyaye ngo data nuriya ngo data yarambyaye ngo ariko ngo kugeza uyu munsi mbonye undi data ngo data wa mbere ndamwibagiwe. Oya, nta wundi so uzakwadabuta ngo akubere so. Ntabwo bishoboka. Dufite icyama cyacu ni CNDP kandi M23 si icyama. Iyi hari irevandika iby'icyo cyama cya CNDP abasirikare ntabwo bitwaye mu 23. Oya, abasirikare ni ARC. Ni ukuvuga ngo nta cyama dufite cyitwaye mu 23 ariko dufite amasezerano yasinywe ya ku itariki 23 z'ukwa gatatu 2009 asinywe na CNDP. Abantu bacyumve, asinywe na CNDP. Kwiyunga rero kwa M23 na AFC bumve yuko M23 ntago izagenda utyo gusa, izagenda nka CNDP/ARC barangize bahuza amarevandikasiyo z'ibyo barevandika nangaza nibye nabarabaza nibyabo babihuze kuko hari imirongo iri komine bahuriyeho. Murumva, tuvuga urugero niba ku cya infrastructure icyo cyose bagihuriyeho, ku cy'umutekano muke bagihuriyeho, kuko gucyura impunzi nanga nubwo yaba adafite inshu impunza cyura ariko CNDP irazifite igomba gucyura. Ni ukuvuga ngo ntabwo bazajya hariya nka M23 bazajya hariya nka CNDP. Muzabirebe nta koro cyashya. Rero abyibwira yuko nanga yaje kumira CNDP cyangwa M23 cyangwa abantu bakibwira yuko M23 izamira nanga ni ukubeshya. Ni uko batazi icyo alliance bisobanuye, bazagende bongere bakora amanalize, nibamara kubimenya bazagaruka bavuge ukuri kw'ibihari. Ntabwo tugomba gutera amabuye umuntu wese ukora analize ku gitike, ariko tugomba no kwamagana umuntu ushaka gutanishinga koze agaragaza yuko CNDP yarangiye ko hariye mu 23. Nta CNDP yarangiye, CNDP iracyahari kuko M23 si movement, ni amasezerano. Murakoze. Urakoze Muhire. Ngaho noneho urakomeza kuri AFC, ngira ngo niyo warugiye kuvugaho AFC. Ariko AFC nayirangije, nabyo byose nabijyaniranije. Ya, ngira ngo nabijyaniranye. Nta kibazo rwose, umwanya ni uwanyu. Suka, hari umuntu uri kuvuga? Suka. Sorry. Yes. Oya, ni wadi nategereje kubera ko wari wavuze ngo uravuga kuri M23 na AFC. Sinzi ahubwo ntago wankurikiye. Okay. Ngo buriya wabona nakurikiye undi. Ntayobye nyine nta kundi. Anyway, urakoze cyane Muhire kuri analyse zawe nziza kandi ndagushimiye. Ntekereza ko ako mwabagabo mwagiye mugira mu mutwe nkaho uyu mugabo urumva mu mutwe wa Muhire adakomeye. Ninde vrema, ninde ushobora kugenda ngo atanishinge Muhire avuge ibintu bitari byo? Gakwerere, mwagiye mwigira kuri Muhire n'abandi nkawe. Iyo uhagurutse cyangwa undi muntu agahaguruka akavuga M23 nabi, yiyita ngo yavuze ngo yashyigikiye CNDP kabisa, mwagiye mugira mu mutwe hakomeye vraiment. Anyway, nge rero Muhire ngira ngo hari wenda urabivuze none we mu mboni zawe uyu munsi nubwo utatandukanyije CNDP na M23, wowe uko biri koze uyu munsi ari gihe cya CNDP n'igihe no muri iki gihe ni ryari yaba iri kumenyekana cyangwa se ni ryari yaba yaramenyekanye? Sinzi urakavuga ako kantu niba uburyo ubyumva nawe cyangwa wongeye kuba bizi. Yabana, ni bizi, hari ibintu by'amataxi ndi gukora, ndaje mu kanya. Yego. Okay.
hanyuma ndabona nabandi batari kuza ariko Seruvumba koordinatere nabandi ba Friday mwese mwazamuka sniper yari yazamutse ariko arongera amanuka dukwiye gufata dukwiye kumenya ukuri nta muntu ukwiye kutubeshya no nta muntu ukwiye kutubeshya numwe nta muntu ukwiye kutubeshya uwo ari we wese ntawe ukwiye kutubeshya reka twemere ko Fanderola yari mu Rwanda yagiye mu Rwanda ariko niba we ku giti cye atarahagurutse ngo akore tweet nimwe cyangwa se n'undi wese mu bo bavukana reka mvuge no muri famiye principale kuko turabazi nibura twumve badekaraye bavuga ngo ibi ngibi ntabwo ariko byakagombye kugenda bivuze ngo mu by'ukuri uburi kwibeshya nawe ni handi twigira abavoka de diable ni handi twigira abavoka badakwiye kuba kuvuga donc tukavuga tubeshya ahubwo asanga twababajwe n'ubusa tureke kubabara ahubwo twishimire aho M23 igeze twishimire ko cyakindi cyakagombye kuzimira ubu ngubu kiri kuboneka ibaze uyu munsi wa none iyo tutagira intwari nka Fande Makenga nabandi bari hamwe uyu munsi ngo baongere bahaguruke bajye mu ishyamba CNDP yari kuzimira burundu uyu munsi ntabwo tuba turi kuyivuga ndabeshye Jean Tuyishime uyu munsi ntabwo tuba turi kuvuga CNDP ntabwo tuba turi kuvuga M23 ntabwo tuba turi kuvuga amasezerano yasinyweho 2009 mu kwezi kwa gatatu my dear 2023 ntabwo tuba turi kubivuga ariko hari intwari Imana yahagurukije urumva izo ntwari ba Fande Makenga arahaguruka aragenda yari muri Sud Kivu abari bari muri Noru abo ngabo bari bahari nibo bahagurutse ariko aravuga ati abavandimwe sindi bubareke sindi bubate ahubwo reka mbasange urabyumva araza we ubwe koze ubu ngubu ikabigeza wiri nitubona federalisme hari iwacu tukaramuka tuyibonye tuzabishimira ari intwari zakoze muri CNDP zigakomeza zikahaba kizitenteburike ntizicike intege kugeza n'uyu munsi zikaba zikomeje kuyirwanirira zigakomeza kuyirwanirira kugeza aho ziyijyanye ziyumvikanishije icyo gihe niba mutazi ikintu cya federalisme ahari bamwe ntago bakizi icyo gihe hari igihe gishobora kuzagira hari wenda nuko kitari cyashoboka simbizi ariko anige n'ingabo zizaba izo muri iyo ntara hari igihe hari byinshi bizajya biba muri iyo ntara umuntu nakenera passport ntibe ngombwa ngo agiye Kinshasa umuntu nafungwa ntibe ngombwa ngo agiye Kinshasa murabibona ko abantu benshi bari gufungirwa igoma ariko bagahita baburiza indege ariko icyo gihe ntabwo bizongera ku amadiplome menshi abenshi bazajya bajya hariya zagoma na za bari bafite gukemura ibibazo icyo ari cyo cyose cyari cy'umutekano ukamara ukagenda hasi bakiteza imbere imihanda myiza n'amashuri meza bakibanzirizaho murabizi noneho ko iriya ntara ya este iri mu ntara zifashe Kongo iri mu ntara zikomeye so rero igihe hazaba higenga ubwawo ntekereza ko icyo gihe noneho tuzaba dufite umutekano kandi tuzaba tumeze neza rero uza ukavuga ngo CNDP ngo washyigikiye CNDP ngo noneho M23 ngo wowe ntabwo uyishyigikiye umva waba wibeshye vraiment kugeza kuri ubu ngubu M23 aho iri naho ihagaze neza ku buryo ntekereza ko umuntu utayumva n'undi wese n'undi mukomwani utayumva mu myumvire ye ni kwa kundi nyine nta unezeza bose kandi ni kwa kundi usanga umuntu afite ingengabitekerezo yamumunze ikamugira impumyi ibyiza akabibonamo ibibi ariko umuntu wese ushyira mu gaciro uzi ubwenge uzi ukeneye amahoro kumva imaze imyaka n'imyaka
mu bibazo by'umutekano mukeya amacakubiri iterambere rikeya ntekereza ko uwo muntu wese ubibona rero kandi ubyifuza uwo wese agomba kuba asigikira M23 AFC kugira ngo byibura natwe tugire igihugu tubone igihugu nk'abandi bose tubone igihugu gifite buri kimwe cyose gitanga amahirwe yo kubaho n'ubuzima bw'ejo hazaza abantu bafite icyizere cy'ejo hazaza ni iyi M23 AFC ariko James hari wenda singuciye mu ijambo ni analyse turimo gukora ndabizi ko uzi uburyo CNDP yari ihagaze wenda hari namuhira araza kudufasha n'abandi bari buzamuke nge mbona nubwo CNDP yari yarumvishwe itari yarajoininzwe n'abanyamahanga cyane kurusha M23 yikigiye kuko urebye yego hari harimo abo ba Kavira harimo n'aba Biyoyo abo bose bari barimo kandi ntabwo ari abo mu moko yacu gusa bari barajoininze koze bite no kuyumva nkavuga ngo uyu munsi wa none nabo tubafitemo bafandiwe ingoma n'abandi bose barimo bumvise ko M23 icyari cyo ngiye nkavuga ibyo ari byose rero ntabwo ishobora kuba yarizwi cyane ahubwo icyo yaba yari yarakoze cyane kurushaho nuko yari itangiye kugira igipolisi yari gifite indirimbo yubahiriza nayo igihugu yubahiriza icyama urumva izo zari zihari harimo n'ibindi byinshi bigiye bitandukana ntekereza rero mu by'ukuri ko M23 I mean ko CNDP itarizwi cyane kurusha M23 cyo kuri kandi biracyari vuba igihe kigiye kuzagera nibura muhire ubwo uraza kubimbwira ko ni analyse turimo gukora ngiye nkavuga ibyo ari byose nuko uyu munsi M23 nayo uko ihagaze n'ibi biganiro kugenda ikora kandi baracyari mu ntambara nibwo bari kugenda bafata ibice byinshi nkavuga ngo ibyo ari byose igihe kigiye kuzagera nabo abaturage bose bayumve bumve ko M23 nayo irimo murakoze reka noneho ukomerezeho nuturangiza muhire aze gukurikizaho yego bijanye na rize ya buri umwe wese hari uko umuntu wese abibona kareba ngo mbese ugereranyije CNDP na M23 mbese iyumviswe cyane n'abakongomani bo mu yandi moko atari twebwe twenyine ese ni iyihe buri muntu afite uko abyumva n'uko abibona ariko na CNDP niba cyarageze ku rwego generale agatoroka ingabo z'igihugu akaza kujoininga CNDP nka generale Gakorera ni mu by'ukuri yari yarumvikanye hakaba haza uriya Obasanjo akaza akaganira na Hunda nubwo wenda we atari umukongomani ariko nawe yari yarabyumvise nk'umunyamahanga cyane ko wenda yari afite urwego ngira ngo yarashinzwe guhuza sindadono umuntu ubizi ubwo araza kubitubwira ariko yari umuntu ukomeye rero nawe yari yarumvikanye nge ntekereza ko kugeza kuri ubu yego M23 imaze kumvikanisha koze ku rwego mpuzamahanga kuruta wenda CNDP ariko mu by'ukuri icyo nishimira cyo ntabwo nshaka kuvuga ngo iyumvikanye n'iyi ngo bari byo wenda tujyamo impaka ahubwo igicyo nshimira ni kimwe nuko aho M23 yaje gusa nk'aho isoza cyangwa se igera ku byo CNDP itagezeho kandi twese twizera yuko izabigeraho kubera impamvu zumvikanirwanira tena kubera Imana M23 izagera ku byo CNDP yasubitse itagezeho murakoze reka duhereze umuhere umwanya noneho nawe abitubwire uburyo ari kubyumva uretse gato yandi bizuho gato yandaje okay noneho James muhire ataraza waruvuze ko Obasanjo ya meetings na Fanderola yego nibyo ariko ntiwibagize ko na Kenyatta nawe ya meetings na ba bisimwa ndetse na no mu Burundi bagiyeyo bajya no muri Angola so avuga rero ibyo ari byose ntabwo dushobora kubitandukanya ngiye ku giti cyanjye ni continuité ya CNDP niyo mpamvu umuntu uza agahagara hariya agatandukanya M23 na CNDP ntekereza ko aba yibeshya ijana ku ijana ntabwo rero ku giti cyanjye iyo mbona ko kuba M23 yo ubwayo yaramenyekanye yego yaramenyekanye ariko
na CNDP nayo ikaba yaramenyekanye, tekeza ko ubu ngubu ari bwiri kugenda imenyekana cyane, kuko ntabwo twa dufite aho umuntu nka burya nuko tubirebera inyuma, ariko nanga burya yarakomeye yashegeshe leta ya Kongo, yarayishegeshe rwose kugeza aho uyu munsi warabibonye ejo bundi, aho nanga yagiye hariya hamwe n'abantu hamwe ni mu isoko, noneho ejo bundi uburyo yakoresheje inama hari ya kiwanja, hanyuma noneho ukumva uburyo leta yaratitiye cyane ibiki n'izi nama bagenda bakoresha, usanga mu by'ukuri bafite ubwoba bwinshi cyane. Kavuga rero ku giti cyanjye mbona CNDP yaramenyekanye mu gihe cyayo, yego yaramenyekanye rwose ijana ku ijana, ariko M23 niri kumenyekana cyane vuba vuba kurushaho, tekeza ari cyo ngicyo. Sinzi hari niba Muhire ari buze kuba yabonetse na ba Seruvumba n'abandi bazamuka bakabitubwiraho uko babyumva. Umuntu wese uzi uzatandukanya M23 na CNDP akaba atandukanya, ntekeza ko azaba yibeshya ijana ku ijana. Ku giti cyanjye niko ndi mbibona, kuko nakomeje kubivuga, CNDP bamwe mu mfura zayo, bamwe mu ntwari za CNDP nibo bakomeje lite ya M23. M23 rero ntekereza ko itari kubaho hatarabayeho CNDP. None CNDP mu by'ukuri yo ihari iracyakomeje kubaho, nubwo muri leta bayakire, ariko bayakire mu buryo bwa nyarureshwa cyangwa se bayakire mu buryo butumvikana. Kugeza uyu munsi hariho abavuga ngo bari muri CNDP, murabizi ko muri CNDP bari abamwangacucu n'abandi bari muri CNDP muri leta, ariko ntabwo iyo CNDP ntabwo bayakiriye nk'uko yakagombye kwakirirwa. Ntekereza ko rero ari icyo ngicyo twakomeza kuvugaho, niba hari uburyo nawe ubyumva ukundi n'abandi barazamuka n'abandi bazamuke, kugira ngo tuze tubiganireho turebe esahari nibyo kumenyekana. Uyu munsi M23 ikaba igiye kwacivinga goals yayo cyangwa goals ya CNDP, wowe ubibona gute? Bishimishije nde? Biri mu nyungu zande? Bimeze bite? Ese CNDP yari mu nyungu zande? Uyu munsi M23 iri mu nyungu zande? Nicyo ngicyo dukwiye kuganiraho. Murakoze. James, uranyumva? Ndakumva. CNDP yari mu nyungu zande? Nkawe nk'uko ubibona yari mu nyungu zande? CNDP M23 iri mu nyungu zande? Muri make nicyo ngicyo dusabwa kuvugaho, hanyuma tukabyanaliza. Murakoze. Uko mbyumva ku giti cyanjye, kandi hari n'abandi benshi tubyumva kimwe, ni uko CNDP yari mu nyungu z'abakongomani bose muri rusange bashyira mu gaciro, kandi noneho by'umwihariko abafite ikibazo cyo guhohoterwa cyangwa se babangamiwe cyangwa se nanone n'impunzi, kuko kugeza kuri ubu ngubu impunzi zigiye kugira imyaka 30 abantu bari mu buhunzi. Rero CNDP yaje ivuga ngo twebwe icyo turwanira ni uko abantu bava mu buhunzi, byanga byakunda umuntu wari uri mu buhunzi icyo gihe byari mu nyungu ze. Muri make CNDP yarwaniraga inyungu z'uwo muntu kugira ngo ave mu buhunzi. Same na M23 kuri ubu ngubu, kuko natangiye mvuga yuko ibyo CNDP yarwaniraga ntaho bitandukaniye, ngira ngo 99.9% ku ijana n'ibyo M23 iri kurwanira kuri ubu ngubu. Ariyo mpamvu rero inyungu barwanira nta kindi ni inyungu z'abakongomani muri rusange, by'umwihariko abarenganywa, abadafite uburenganzira mu gihugu cyabo, abatishyira ngo bizane mu gihugu cyabo, harimo n'impunzi zinyanyagiye hirya no hino mu bihugu bitandukanye byo muri East Africa. Nuko nguko mbyumva. Murakoze.